So yeah. Iki kibazo kigaragara kuri slide ya 24 ni kuri object na class. Twavuze ko class ariyo igena imiterere y'uko object ziza kuba zimeze ku rugero. Bande bari class yitwa fruit. Fruit ni igena imiterere y'imbuto niko twavuga. Urabona ko bagiye barimamo object. Object ni ibintu bishobora kuvuka bivuye muri iyo class. Mu mbuto ashobora kuvukamo apple, hakavukamo banana, hakavukamo mango. Ni iyi program tugiye gukora kugira ngo turusheho kumva iki kibazo. Turaza gufungura netbean. Kuti yo kureya new project kanda baga kamenyezo ka kameze nka folder. Eta moja ba with and eta moja ba application uba kanda next. The izina ya class ni najo zina ya program iyo iyo utangira project turazano uga ile kingana uba kanda caps lock. Eh brazo kanda caps lock uba kwandika fruits tefu uba mbwa ari muno. Eh kanda kibindi mu mu nyuguti noya. Kabivura hano muri create main class bakanda finish. Niba ubona ko dukreye class yitwa fruit, aha ngaha rero tujye gukreyamo ama object. Object ni ibintu bishobora kuvuka bivuye muri class. Mu mbuto hashobora kuvukamo mango, niyo tujye kureba bwa mbere. Uburyo umuntu abikora arabanza akazana izina rya class. Dukari pestinga hano. Bakurikizaho izina rya object. Object ya mbere ishobora kuvuka mu mbuto ashobora kuvukamo mango. Ukavuga ko bingana na new. Ugakurikizaho izina rya class ugashyiraho utumenyetso. Ugafunga akamenyetso gasoza. Icyo mbahoze mbandemye object yitwa mango ivuye muri class yitwa fruit. Ikindi nshobora kurema ni object yitwa apple. Ndakopiya uno murongo. Mu pasting ubundi nze guhinduramo ibi ngibi hano ndahari hari mango nshyiremo epfo indi yavutsemo hariya twabonye ko habutsemo icyitwa banana ugiye gushyiramo na banana uga pastinga wabura ngo hejuru hano tugashyiramo banana ndemye object eshatu zivuye muri class yitwa fruit. Icyo cyazo kirimo inote niko gikorwa, ariko iyo tuza kongeramo ibindi bintu byari kuba byiza twari kongeramo ibintu biranga izo fruit kugira ngo tubashe kubyumva neza. Murakoze cyane muri porogaramu y'ikigo turaza gukomeza gusobanura dukoresheje ingero kugira ngo abantu bashobore kubasha gusobanukirwa object oriented language. Murakoze cyane.